Amazina yanjye nitwa Nike. Niga mu wa gatanu. Ubu sinzi icyo nakora, none nakwizera. Ndabona buri muntu wese ameze nk'ubeshya. Ubutoni, niba koko uri kunyumva, nukuri ndagukumbuye cyane. Icyo ndi gukoraho cyose ndi kwibuka. Kuko kuba tuvuyeho burundu, gusa ntabwo nzatuza, ntazi icyakubayeho. No, byinshi ushobora kuba nafite uburyo nabikubwira ngo ubyumve cyangwa uburyo nabikoramo ngo mbikwereke, sibyo? Bitewe n'amagambo uba warumvishe menshi. Gusa njyewe ukuri kwanjye ni kumwe. Ni uko ngukunda kandi by'ukuri. Sinzi impamvu utabyumva kandi maze igihe kinini mbikubwira. Mana abasore biga mwese muri bamwe. Mwese mwese murimo nyine nta tandukaniro mufite hagati yanyu. Mwe rwose bumaze kubibwira abakobwa bangaye mu kigo. Ya nshobora kuba narabibwiye benshi, ariko nyine ibyo ngibi byo ku ishuri umuntu nyine aba agifite ibimwirukankamo atarabona uburyo yahitamo. Gusa ngiye ku giti cyanjye. Ntubiseke cyangwa wumve ko ari amagambo y'abasore cyangwa iki. Ngenda gukunda kandi bitandukanye nuko abandi bagiye babibwira. Umva mubaze. Mbese ubwo nabyemezwa neza. Ntabwo iki niye efekti wambwira ukambwira ati ndagukunda. Nyine nkabyemera nkabita mbibona. Nyine nta kintu ufite nakubwira ngo nkubwire ngo ni iki ngiki ngo ndagukunda, ni iki ngiki cyabikwemeza. Yende? Icyo ngusaba ni icyizere cyawe. Wowe nyizera rimwe, umpa amahirwe yawe. Ubwo ndaze kuri. Si ubu byase ariko byase bibi. Ntabwo ari ibintu byapfa umunota mwizere uwo mwanya gutese kare. Yibaze ko maze amezi abiri umubwira ko nkukunda, uhora umbwira ngo urabitekereza. Nawubwereka wowe, sinjye abasore b'ikigihe ntabwo babizera. Araza akabikubwira ejo akabibwira undi ejo ukajya kumva nyine. Nta mutandukaniye mwese tu. Oya, abasore twese ntabwo turi kimwe. Ye bijya bimbabaza buriya. Unese basi mbwira aho ndi mu bw'abasore atatu muri ikigo. Hey, bagabite. Wowe ntaribi, wowe ishuka, sureba, siturakuburira turi abantu babiri, kwishuka imwe, ufure igipande cyawe cy'igipande cy'iwore. Uzi ubundi kintu nicuza? Nicuza kubandana n'imbwa nkawe. Nanjye nkishimira kubandana n'imbwa nkawe, y'umusega noneho. Eh. Wowe noneho, nyemeza niba uri imbwa nyayo, yifure yose. Nanjye niba mureseho ngo nyifure nkwereke ko uri imbwa. Reba mu ishuri, abakozi bose bivuga ko ubwo uri imbwa. Mbese niba ufurira imbwa, urumva utari umusega, ubwo ni umuhari. Magara nabakurakayira gusura mu mwanda. Ese ubundi ugikaraba? Ugikaraba? Nzogesha. Ese uzi yuko buriya iyo ugiye kwa muganga urumva? Bagapima ibiro byawe bagasanga ni 40. Uwo munsi utakarabye. Haba ari ikibazo cy'umwanda. Ubabwire. Utwo tugambo ntuzajya ubona narakaye. Uzajya utumbwira. Genda utwarike ku rupapuro. Yimese. Ariko jya ugabanya umwanda. Aho kose wamushinze ubundi umwanda. Ntabwo bishimishije rega
Ako se vuga. Uranuka cyambere. Ino pano uranuka uranuka. Uva se ngiye biriza abaye. Biriza na mini. Uko agiye tagiye tashira igihe cy'ikintu. Mwana yanyu tubigenda byiza nawe ukuvuga kuramponye ngiye kimwe n'ikintu cyose n'ayo kigeze. Uko mba mu gihe twibera vesponde. Nje gukunda n'umwe n'abantu bose. Muri macyo ya I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. Chani yewe somwana se mwana mube nasigaye kubya nkanye nta n'ikintu giheruka no kugura abe nakina akari kamandu ubufuka akakaniga asko mama no muri gaje ne kwamugira byante bya gataya sinzi yanguye none se cyare kwa cyeje cyateje umbi cyaceka wena kwa cyeje uyu mukinga yagiye kuri wa mukobwa urumva kamugeze imbere kabana amagambo yo kuvuga mana kayitara muze ndamuze reka akabacha mwana ziko amakuru ngiye maze kumenya ko uyu muhungu ari we muntu umaze guterwa ndobonyishe mu kigose uwambe wihakan Ariyet oya mbagugira umuntu ceceka mbagugira umuntu niwe se ni wa bivuze inde wa bivuze ariyet gute ndo watesa ariyet ukutana uyu mwihore kamwe ikintu twivugira wowe urumva mara ngiyewe urumva ndagushaka makuru urumva yuramubire uramubire uramubire inshuti ya nubwo yatari inshuti yanjye ko nshaka kumenya makuru ikintu byagenze urumva shano kaza bitewe n'ukuntu bitewe n'ukuntu bagaya mwanga oya reka mubwire bagenye wa mwishi reka mbagenye ya stress dasikesha mushenzi se kugusa nawe muri iminsi Sinto ande tsagoko. Musiku musana binga mbikwaje nyenso ane mvuru gusana imemeze. Si nyine mani baranye byintu byanye byose unabuza na phone umumagara mu rugo. Ubuze telefone na telefone zose ziba mu kigo. Eh, kuba aho uzibona ngenda zo. Ese uwa bara telefone n'amanyeshuri no kwatishara yibuze. Ticare gari no batagomba kumva byinjira kugira ababyeyi. Ibyo nyine usibye no kujya kuri wagiye kwa chef. Chef sa te telefone kandi najya bura mayenda. Chef wari. Chef wacu. Harya bamwita muta harya ugashize yari toni ko sinzi undi batoya ko menye ari imbaga tareba ndajyayo uze kuza kumubwira nyine gutiza ariko nta nubwo bigoranye mana wabwira n'undi muntu wese cyangwa nanjye se kudara nimbwira ngo utize nimba nyifite ariko ngiye ndikumva bajya kureba nuza chef tareba ndajyayo kuko chef mukanya yari muri class kandi arayifite n'usi yari guhamagara konde ndajya kumureba nise nakintu kimwe bagusigiye burasura ramfitiki yewe bishwe tunambaye nzo shese kumva ko ibi byose bateruye mari se bateruye na mare nayangira muri make nyine uguru ko ngo ndo uko ubabuze no umuntu tera muri dole ni nambaye nibyo nate utiri byo nese nabindi byiza byari bihari urashana sekereka je businanye se ako nyine mbavuze kuza kubikurikirana no kumenya wahindura pe ko ndabona ujagaraye cyane muri iminsi nyine ndajya ubwo ndajya kureba chef nyine ntabwo ubwo ngo mureba sibyo ngo tuza kuza guhura uvuye kumureba uraza kumbwira ubwo n'utamubona uza kuza kumbwira ngo utize arimo hari kintu nari kumva neza nari no gusobanukirwa ukuntu umunyeshuri yifasha gasoka ikigo wenyine kuko mu kutuga ko mwasanze umuntu waryamye hano wenyine ariko nkibaza nk'umuntu nari nk'ibintu wakibaza
ese umuntu yakifata kuri iki kigo urabona ko none uko ari ahantu hatari heza cyane akuri iki kigo akagenda ari wenyine oya natwe nari gutwa kubwiye se kwanyigisha nawe harabo bajyanye ko nitwababona abakeka abo mukeka muvuga bicuti ze ba hafi nyine ahorana nawe igihe cyose tukeka ni benshi pe ariko uwo turi gukeka cyane ni umukobwa bakundana niwe mukeka twa Niki Niki okay Niki irindi yitwa yitwa Niki agahozo Niki none se ko byari nijoro umwana w'umukobwa yajyaga ye nijoro yarumva amasaha y'ijoro nibwo twamubonye ntabwo twakubwira ngo icyo gihe yagwiriye gusa nibwo twamubonye shoko byanashobora kuba baraguye na mbere ariko twe tukamubona ayo masaha y'ijoro none nagira ngo umfashe ube wambwira nk'inshuti ze z'abahungu za hafi ahorana nazo akenshi na kenshi baba bari kumwe cyangwa se abibirara mubamubona mu kigo akaba ari uduheraho nshaka amakuru yimbitse nkamenya ngo ese inshuti ze za hafi z'abahungu nizi nyuma y'agahozo Niki umbwiye cyangwa se ukambwira ngo mu kigo cyacu abahungu bibirara gukena gutya bashobora kujyana nabo ikibazo rero nari ngo nagize ni kimwe tugiye muri ibyo ngo by'ibirara harawumva twaba dufashe tukanababeshyira ujya ntabwo bivuga ko bahita bafungwa ni uko bakora iperereza tukamenya ngo nabo ushobora gusanga wenda abo bari banari hanze bakavuga ati twamubonanye n'umuntu utwo gukena gutya icyo cyadufashe bagobana mwica kuratekaza kandi niyo mpamvu ngo ni idage urafata story research kaiza na mudoga mana ariko na bakaza kwari sabapfumu bazima ese mane kamaze mu bwira urumva bagobana mwanga wowe bana mwica uziko ngiye uri amubira ninda mukamenye umuntu wakoze ra gahonda ngiye na namuniga nange simbaga se Baga ni wowe? Jewe? Ni wowe? Waba udafite ubuzima bushinga suka yakubye na mwana. Cyazi n'ufite umutima. Baga. Mane tubesere mane bira bintu tubiganira. Ako ni barana ni barana na mwana tubiganira wa mane. Ni barana na mwana. Nanyi nyoko kongera pfi nacyo nabaye. Sinyeje byose. Aho nyukira mane. Oya, ahubwo wowe. Tubesere mane. Ahubwo wowe uzadushakira ahantu. Ahantu bazamushyingura tuye kwinywera byeri. Aya mane. Baze mane mwese. Turamutse tugize n'amahirwe bakamushyingura bidatinze kuko inzara imeze nabi. Mano wese nese mwana uramushe ni wena nubwo atari inshuti yanjye ko tugomba kumenya amakuru tukamenya n'icyo yanazize nese mwana waza kwa izapfu mu bazima uhabwo twashatse ukuntu mukaka twa kwisondera muziga tukemera kana sana mwana kawo ndi kuntu meze kandi kuntu ufite ubwoba nkari wo wamwishimo yo ndetse ndaje tuvugane mana asa ntukaze ko ntukaze ukanga abantu nabo noye niki tanura muze ufana iki ibintu birenze nyine nuko twari kuri kagabo bakundanaga by'abasheri by'abavandimwe okay ibintu bya moyo si babizi babizi amakuru dufite nuko ajya kugenda ari we muntu wa nyuma bavuganye